ja ntawuha n'undi wamenyekanye ku ndirimbo inyanja agarukanye imbaraga nyinshi mu muziki ni yacu n'ayanyu ibagezaho amakuru aryoshye cyane sabusikarayibe kugira ngo ushobore kubona notifikashonzi uko dushyizeyo vidiyo zishyashya inyanja ni imwe mu ndirimbo zakunzwe cyane hambere aha mu myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda mu kiganiro cyitwaga intashyo kuri radiyo y'igihugu aho buri munsi yabaga iri muzabanje izindi kuko yabaye imwe muzabanzirizaga izindi kandi yasabwaga n'abantu benshi cyane nk'uko iyi ndirimbo inyanja yabaye ubukombe ni nako n'abantu benshi bibazaga uko bamenya n'irindi rimbo ari we ja ntawe hano undi ariko bakabura amakuru ye dore ko amaze igihe kinini atumvikana mu muziki jean ntawe hano undi yabwiye amakuru ko nyuma y'igihe kinini atumvikana mu muziki ubu yagarutse ndetse akaba agarukanye imbaraga nyinshi kuruta iza mbere jean ntawuha n'undi abajijwe impamvu amaze imyaka myinshi asa n'uwahagaritse umuziki akaba awugarutsemo ubu yadutangarije ko mbere byari bigoye gukora umuziki nta kandi kazi ufite ndetse ngo nta n'ubwo winjizaga ibyo byose bikaba byaramuciye intege kuri ubu avuga ko afite akazi keza ndetse n'umuziki ukaba uri kwinjiza cyane abawukora yavuze ko afite indirimbo nyinshi kandi nziza cyane ziryoshye kurusha inyanja abantu benshi bakunze ngo nta handi ziri uretse kuri radiyo rwanda ari naho bazimuhaye kuko nawe yari yarazibuze avuga ko agiye kwereka abantu ko ahari ahari wese bakabibonera ku bikorwa bakabibona bakabibonera ku bikorwa ati ndi kubereka ko mpari kandi natangiye kubikora indirimbo ndazifite ndetse ndi hafi gusohora albamu ya gosipo wuzuye ibindi bihangano byinshi ndetse ko afitiye n'abakunzi be amakuru meza yuko kera byari bimeze uko bakoraga muzika ndetse n'uko yagiye abana n'abandi bahanzi bagenzi be batakiriho n'abakiriho yijeje abakunzi b'umuziki ndetse n'abakunzi b'umuziki nyarwanda muri rusange ko batazicwa n'irungu kuko agarukanye udushya twinshi bitewe n'uko uyu mugabo ari umuhanzi ukijijwe yatangiye no gukora indirimbo za gosipo ahamaze igihe kitari gito atunganya imishinga y'indirimbo zitandukanye zo kuramya no guhimbaza yagize ati mfite imishinga muri situdiyo alpha and omega vuba nzazigeza ku bakunzi bange kuko bamwe bakeka ko mfite inyanja yonyine ariko hari n'izindi nyinshi mwasanga kuri yutube canali yitwa nyanja john rwanda mu gihe gishize abantu benshi bagiye bitirira indirimbo za indirimbo ze cyane cyane ivuga ngo ''ayi wa nyanja we watuje nkiyambukira nkajya gusura ababyeyi inshuti n'abavandimwe'' iyi ndirimbo ye bamwe bagiye bayitirira bituma aba bituma abayumvise bamwe bagira bati ni we abandi bati si we abandi bati yarapfuye tawe hano yavuze ko abiyitiriye ibihangano bye ateganya guhura nabo akabasaba kubihagarika ibiganiro byananirana akitabaza izindi nzego jean ntawo hano atuye i karuruma muri kigali arubatse ni umupapa w'abana bane akunda gusenga ndetse no kuririmba aririmba anicurangira gita tuned and e forget to subscribe for more videos